N'ubundi wawe Wabikoze. Yego mani. Yewe se, ubwo sabwiye n'iki muvandi? Wabimenye ute? Yewe, weho noneho nta n'ibyo uzi. Mperuka guhura nawe turaganira, nuko mubaza amakuru yawe, ambwira amakuru yawe, ndababara. Kagira inkuru! Yakubwiye amakuru yo kukubabaza se? Yeee, bimeze bite se mani? Yewe, ntiwareba. Aho kumbwira amakuru, arambwira ati: "Musigaye mwirata ko mufite umukobwa wize." Nuko ndumigwa. Aho rero ngo twamwishe, ngo hose twamwirase hose mana, twamubwiye nabi se ko barebe ko byavuye? Ngo mugiye kumukirana kuko mufite agakobwa kize kazi gushaka amafaranga. Aha afite ibikwavu byirirwa birajagata mu nzu, manza aribyo byanamuteye n'umujinyama aha. Ariko ubwo ndumiwe. Ariko se maderera, abana babazwa n'ubusa rwose. Ibyo bintu hari ibyo umwana yamwambuye? Ahubwo ceceka, ndacyakubarira. Yabonye atanyuzwe ubwo mwari wawe aheruka ino, ashaka kumwica. Yewe Yezu nkunda, Yezu Kristo nkunda koko! Yamuhushije ate muntu w'Ima? Ngo agahinda afite ni ukubera yasanze asubiye kwa nyirasenge, bikamucika gutyo. Ntacyo rero, izo nkavu z'umwana wanjye se zo zazize iki? Yazishe ate? Ageze mu nzira akora mu gakapu, ashaka ka gapfunyika arakabura, akeka ko ari inkwavu zaburiye. Ariko n'umuturanyi, ariko koko mana yanjye, koko waravuze ngo wizere umwana w'umuntu navumwe, nibyo. Mbese ko dukwavu ko twari tumutwaye iki rwose koko? Njye ntabwo nari nzi ko yatinyuka kumpemukira, nuko twari tubanye neza. Ntiyanyuzwe. Ahubwo wirinde, akubonye urwaho yaguhitana. Numvise ariko abifitemo umugambi. Ego yewe, Imana idindi iyo shitani murimo rwose koko, imundinde. Mbega ntabwo nari nzi ko afite iyo nkeke n'ukuri pe. Ariko urabizi madare, urabizi, mujye mushishoza ikiri imbere. Buriya ni ugushyira imbere isengesho, niryo riturinze, naho ubundi abagome barahari. Ni ukuri pe, Imana niyo iturinze. Niyo iturinze se. Buriya ziriya nkwavu ntabwo zabaye igitambo cy'umwana wanjye koko? Ahubwo mupfukame dusenge kugira ngo uriya mwanzi amukureho amaboko, shitani mukureho amaboko uriya muvandimwe wacu. Ariko si ibintu biri kumba kuko ni ibiki? Kuko chéri wanjye arampemukiye hatarashira iminsi, nkubita umukobwa ntakunda. Ese ubwo ibi bintu ni ibiki koko? Ubu si ibintu birahurira hehe no gukundwa no kwanga nkubitwa? Ibintu ni ibiki koko? Ariko se rwose, nubwo ibi byose biri kumbaho, ntiwabona Rosette ariwe wananije n'inshuti yanjye Kampire? Njenje karirengura tubiri dusa dupenda kido shasharisharapo ibura kanjenje kapagaza nariya jya ibigori mu ngabireza erekeza ngende tsinde igitego iyo mwene wacu wagwariye. Ahantu harangoye kuhavugurura. Nyine hagombaga kukugora, ubona se hatarabaye heza? Gusa nzi ko hari hameze. Ni hatangiye kuba heza dabu, uko biri kose nzakomeza, ariko aho bigeze byarangoye. Gera ushake n'akarange bwushyire. Cyane cyane nko kuri izi nzugi, munashyira akarangi. Nagutsinze. Oya, nagutsinze. Ni njyewe wabikoze neza. Oya, ni njyewe nabikoze neza. Ariko ni njyewe wabikoze neza mbere. Oya, tugiye kongera gutangira. Ndagutsinda, ndagutsinda. Noneho rero nanjye ntabwo uratsinda, reka turebe. Agasiba kajeje kaje kambaye ibara ry'imikandara rw'utsinze ku nzovu kambaye ikanzu igeze ku birenge no hasi ngo pu. Ariko madamu, kubaho nta kana rwose burya byatera irungu mu rugo. Ukureba bari abana ukuntu bishimisha bari gukina. Tangira ubyitegure. Ahubwo se ko mu kwa kenda bazigira kwiga, ubwo ntabwo uzaba uri wenyine, uzaba usigaranye n'abandi bana koko. Nta mwana uzahaza kubera ko abandi bazaba badahari. Ibyo se tuzabishobora ra? Tuzabimenyera n'abandi bagiye babimenyera. Ko ariyo yayo se mu mureke baza batworoheye. Ariko dore ukuntu turiya twana turi kwikinira, ntibazi ibyacu, ntibazi ukuntu bimeze, bari kubona bishimye. Imana tu, Imana niyo nkuru. Imana niyo nkuru. Arega madamu, abana n'abamarayika ntaho ahuriye n'ibyo nyina dukoreye. Nyine buriya kariye wabona ko atazi n'ibyo ari byo, ntibanakabwira ko bashaka kutugirira nabi. Nuko si byo se, ahubwo rwose karakara ntikazabimenya. Ubu noneho ngiye gushaka agatelefone, ntabwo nakora akazi nta telefone mfite. Ariko uzi ko ngomba gutelefona ngira usanga nkamubwira ukuntu bamuteranyije n'inshuti ye. Intoki zanjye nazo zirahunduye niba kuko ntacyo ndanirira amafaranga y'imarakuca nta kundi mfite. Kandi so ninde umpesha umutwe ampamagaye nibere mu kazi? Muhire use muhire kunshakira iki? Ko atafata se byamugendekeye utera. Allo, bite Muhire we? Amakuru ni meza. Amakuru se ya sheri wawe Kamire. Kareka mwa Muhire mwa. Ntabwo nkeneye kumva iryo zina. Yaramemukiye mwa, yaramemukiye ku buryo bukomeye. Ye? Byagenze ute mwa? Mba Muhire ni ukuri kw'Imana. None se Muhire, ntabwo uzi ko kwa nyirasenge? Yagezeyo ahita yigira indaya. Nta n'umusore wiyongeye utamuzi kabisa. Zaranyobeye neza neza. None se wabimenye ute? Shaye inkuru mbi ntiyoberana. Niya nshuti ye Rosette yabimbwiye. Cha, reka rero twere gutinda amagambo. Utajya ibwamabeshwa byinshi. Kampire mukobwa wawe, sheri wawe nzi neza, umukobwa w'umunyamurava kandi uhesha Imana icyubahiro. Aracyari wa wundi, ntugire ikibazo rwose, nababateranyije. Sha umva gusa umva. Cyane sha musigaye mukora, niyo mpamvu ndi kumva ushaka kumukingira ikibaba. Nyumva shuti yanjye, ngewe sindi nka Rosette waje kubeshya kugira ngo akwigarurire. Ngewe nakugiraga inama kugira ngo ukomezanye urugendo na sheri wawe Kampire, kuko rwose ni umukobwa mwiza cyane kandi witonda. Ndemwa muwanyi wanjye, ibyo bintu uri kuvuga ni ukuri mwa? Ubusaramutse ari byo nazamuhera he bwite. Erega sha ibyo bibaho, kandi burya usabye imbabazi arazihabwa. Mana yanjye we, none se mana koko nkurikije amagambo ngewe Kampire namwibwiriye nkamubwira ko muhanaguye mu mutima wanjye, rwose nta hantu nahera musaba imbabazi, rwose namubwiye nabi mana. Ntabwo byoroshye. Numvisha amabwire mfata umwanzuro mpubutse kabisa. Yewe. Wareba. Kureba turatwara ukuntu twikundanira rwose, ntimuzatume turatwara tubimenya, muzareke tuzakomeze twikundanire. Nta mpamvu yo kubateranya. Nyina ndetse nkubera ko atazi ibikorwa bya nyina, umuntu aba abishakaho ikintu kubyihorera na nyina atazamenya ko wa mugore yabimbariye. Ntacyo kotse umutima ubaye ikikaga. Reba ko za nkwavu zanjye zacu zapfuye. Iturize umuntu wese waziroze Imana izamuhana. Ntuzi ko batwigishije ko ingaruka y'icyaha ari urupfu. Ariko mwana, urabona ukuntu kariya kana gafite umutima mwiza, ntawamenya ko yabyawe nta mugore utekereza nabi. Sibyo se nakubwiraga? Ahubwo ni ugukoresha amasengesho twamusabira yenda azahinduka. Nongere mpamagare Kampire numve niba wenda ariko se telefone barayimwibye, yasize muri blacklist, telefone ye yarapfuye. Kanongere wenda hari wenda iribuze kuboneka. Kutabona wa muzungu. Mwiriwe. Yego. Se ni wowe Nosiya? Ni njyewe Kampi. Uraho. Uraho neza. Biteze. Reka nzane agatebe twicare umbwire amakuru. None se Kampire nshuti yanjye, umaze iminsi nguhamagara telefone yawe nkayibura, byagenze ute? Ntabyo uzi. Umukobwa yaje kusaba amazi, njya kumuzanira amazi telefone nyisiga hanze. Arangije naragarutse sanga yagiye kera, telefone yarayijyanye. Niyo mpamvu mwambuze bayibye gutyo. Se burya ni gutyo byagenze? Babivuze ukuri, ubugwaneza bw'inkware bwayigonje izosi. Yo, ihangane. Narabyakiriye. Oya ukabimenya ukabimenya. Ahubwo se sha Kampi, ntabwo uzi ko ariwe waguteranyije n'inshuti yawe ngira uwo nsanga? Gusa ubwo yari agamije iki? Aha, nta makuru ufite wowe. Icyo yashakaga ni uko yagiraga ngo amwigarurire wowe uburiremo. N'ukuntu Rosette twari inshuti. Yo, Kampi, se nuko byagenze. Inshuti z'iki gihe nuko zimeze. Yo, inshuti z'iki gihe zo niko zimeze. Ni ukubanza ugashishoza. Cyaho nari nihebye nitotombora Imana kubera ibibazo byinshi byaje bishoreranye. Mbese ahubwo se urumva byabura? Sha ni ukuri uri intwari. Mbega ubwo se nta n'uwatekereza ko hari ikibazo wigeze ugira? Ni ukuri. Erega ndabona nta n'icyo yabaye, yewe waracyari wa wundi. Nta kibazo rwose. Imana y'isi ntabara ikangirira neza nkabona akazi, naho ubundi no kwiyahura nari ngiye kwiyahura. Yo, Imana ishimwe shenge. Ujye umenya ko igihe cyose ibibazo biza bihetse ibisubizo. Ingo pe. Sha ibi ngibi ntacyo bikintwaye, ubu ndatuje. None se ubu ubonye ngira uwo usanga akugarukiye wabyakira ute? Nkimara kubona ko atashatse kumva n'ukuri ku byo yumvishe, nasanze kubana kwacu byagorana. Gusa Imana izamuhwirira. Si ibyo. Usiko nibagiye kukubwira ko tuzajya mu rugendo rutagatifu Kongo Nili. Usiko nari narabyibagiwe kuko ko basaveri dufite urugendo rutagatifu Kongo Nili, ahubwo mboneyeho n'akanya ko kujya gushimira Imana. Nanjye ntimuzasiga tuzajyana. Nongere mpamagare wenda hari telefone ye iremera. Le numéro composé n'est pas accessible en ce moment. Veuillez rappeler ultérieurement. The telephone number you dialed is not available. Please try again later.